Bamwe mu banyeshuri, abarimu n'abayobozi b'ibigo by'amashuri bitandukanye bya gikristo bikorana n'umuryango Edify bamaze imyaka 2 bigishirizwa hamwe amasomo yiganjemo imiyoborere, aho umuyobozi agomba kumenya inshingano ibizwi nka accountability. Urwego rw'igihugu rw'imiyoborere RGB iruvuga ko mu mahame y'ibi bigo bya gikristo harimo gukorera mu mucyo. Ibi rero ngo ntibihabanye n'ibyo leta isaba, cyane cyane muri gahunda izwi nk'uwikorera. Nyamara ngo hari bimwe mu bigo bikunda kugaragaza inenge kutamenya gucunga neza ibya rubanda. Abo ngo bagomba gushyira mu bikorwa ibyo bize bakabicunga neza, kuko iyo bahombeje ibyo bigo ngo baba bahombeje leta, nk'uko bisobanurwa na Mutabazi Theodore ushinzwe societe civile n'imitwe ya politiki muri RGB. Akenshi usanga imiryango myinshi cyangwa amashuri menshi hari inenge yo kudacunga neza ibya rubanda. So icyo nababwiraga no kubashishikariza gucunga neza ibya rubanda, kuko igihe bicunzwe nabi igihugu kirahahombera. Muri icyo gihugu harimo abo bana biga, hari amashuri, hari n'abaturage bose muri rusange. Umuryango utari wa leta Edify wagize uruhare mu kwigisha aba baturuka muri ibi bigo bitandukanye, uvuga ko mu buhamya butangwa n'abahuguwe ari uko hari byinshi bimaze guhinduka, yaba muri ibyo bigo cyangwa hirya no hino mu baturage. Bifuza ko ibi byakomeza gushyirwa mu bikorwa, bityo ubuyobozi bwiza bukaba intumbero ya buri wese. Godfrey Luglobi ahagarariye uyu muryango. Abamwe mu bo twigishije batanze ubuhamya, kandi koko biragaragaye yuko ibyo twigishije ntago babifashe nangwa kubyumva gusa, ariko babishije no mu bikorwa. Ndetse hari n'ibikorwa bigaragara bagiye bakora hino no hirya. Turifuza yuko nyuma y'iyi graduation basubirayo mu bigo byabo bagatoza abandi barimu n'abandi banyeshuri ndetse n'abandi bantu muri society, kugira ngo babe abayobozi beza ndetse n'abaturage beza b'igihugu. Bamwe mu banyeshuri biganye n'abarezi babo ndetse n'abayobozi b'ibigo by'amashuri aya masomo mu gihe kigera ku myaka 2 bavuga ko hari ubumenyi bwinshi bafite bwiyongera kubwo mu ishuri, ku buryo ibi bitazabagora nibagera hanze y'amashuri. Bavuga ko ushobora kuba umuhanga ariko wagera mu kazi kakakunanira kuko udafite imyitwarire mizima, ndetse ngo ushobora no kuba umuyobozi ariko waba utagerwa inama bikakunanira. Hari ikintu twizemo yuko amashuri wiga yashaka kugwesha umwanya mwiza mu buyobozi n'iki, ariko wowe udafite iyo self discipline ntago wabasha kuyimaintaininga kuguma muri uwo mwanya. Rero icyo nzabikoresha ni kubyigisha abagenzi banjye, kandi nkagerageza no kuguma mu mwanya ndimo fasha na bagenzi banjye bandi inyuma, kugira ngo twese tugendane mu cyerekezo cyiza. Buriya hari umuyobozi ushobora kuba umuyobozi bakabona mbese ni post nibi ntari hejuru gusa ntago ari guca bugufi, kandi ko niwumva ko wenyine wihagije ntago uzigera ubushobora. Ako hari nka wundi muri team ubimenya iyo ukoranye n'abantu in a team, you always hari igihe uvuga idea ugasanga ntibayumvisha, ariko mu kanya kaza idea muri bo nziza. So ntago umuntu ihagije wenyine. Ukurikije ibivugwa n'abantu batandukanye, yaba bigishije amasomo cyangwa abayigishijwe, bumvikanisha ko ubwenge bwo mu ishuri bugira umumaro ari uko bufatanijwe n'umutima nama ndetse no gushyira mu gaciro ukita ku nshingano. Cyakora koko hari ingero z'abagiye bananirwa kuyobora cyangwa kubana n'abandi kubw'imyitwarire itari myiza, ibibasira kandi bitabujije ko bize ari abahanga mu mashuri. Kumenya ko icyo wifuza ko abandi bagukorera ari nacyo nawe ukwiriye kubakorera ni intego ibi bigo by'amashuri bisaga 24 mu gihugu bivuga ko ishobora gufasha buri wese kutirengagiza ibyo ashinzwe, agakora akiteza imbere, bityo n'igihugu kikabyungukiramo. Fulgence Kizwera, RoyalTV.